Anachukua, anaweka wa le général. Hahiye koko none hadashya Banyaruri, Banyagakenke no ku mbebe zabo mbarange Ibra Shop. Ibra Shop si nka ba bandi barangura injizi iminsi mikuru yegereje barabihora. Ibra Shop abafite ibikoresho bikurikira: Kings Kora, High West, Tetema, Kanyaga, ingofero, ibikapu byiza bigezweho n'amasafuriya meza cyane, indobo, amabase, imikandara, inkweto nziza z'ubwoko bwose bugezweho, bogisa nziza n'amasengeri, byose birahabaye cyane. Ndetse nimucikwe no poromosiyo yabashyiriyeho, yabashyize igorora pe. Ibra Shop uwambariyeyo ntasubizwa inyuma. Ibra Shop watubereye igisubizo cy'imyambaro, nuramuka wambaye nabi bakaguseka, ntuzandenganye nibagupfunyikira umusore, ntuzandenganye. Ibra Shop arahakubereye. Uza n'impuzo za capati ndabona gira vuba izo capati ziraryoshye, harimo urusenda. Urusenda rurahari rwose. Mwagira vuba, ibintu by'ibiryo ngewe biba byananiye, biba byananiye rwose. Agasenda ko karimo se? Agasenda kavugwaho. Kazana nako. Uzi ko umuntu atangira kubi barimo n'ibintu by'amapiza, by'amafi, n'umuti n'ibyo byananiye n'ibyo kunywa n'amacupa twanyweye za mayoneze zose, ariko utansura saa sita wihangane ndangije. Bose njye nishyura kuri sheke rero, ushatse aho kwitahira mubirangije. Ndetse ko mbona amafaranga nyine ndaza kuyakohereza kuri konti. Ntabwo byakunda, ndabona n'igare aha ngaha nakwijyanira rino gare rwose. Ukajyana n'igare se? Mwarijyana rwose. Ushaka ko njyana igare? Utanishyuye ndakumena impanga. Akwereka nigendere rwose, nakwereka, nigendere rwose, nakwereka, nubishaka uzanyishyure. Nakwereka rero nagicinya rero. No. Nzabarya. Shiri ko nageze ku gipangu waje ukanyingurira. Oh, harakinguye. Naribika ninjire ndakata iburyo cyangwa ibumoso ko mperuka. Oh, sawa naje. Yes, well. Fresh. Fresh. Bagisha. Nyine nari ngukumbuye wa. Shana nari ngukumbuye be. Byatakumbuye. Ebe nyine. Ndashaka nyine bitarangira aha ngaha. Ushaka kujyana muri hoteli? Oya, ndashaka kuko nyine umpe ibinyoni wansuye. Ndakumbuye ibinyoni. Aha, ndakuzura shuti mu gasheri ndakuzi. Nshaka nyine hagati ya rya tunda nkaca amashu nyine. Amashu hagati ya rya tunda nyine ryaje hagati y'ibiti. No. Please, ndakwinginze. Sheri koko se ushaka kurya ibinyoni? Ubwo ntari nkenera wowe, please ndakwinginze. Keke ibintu by'agakingizo ntabwo ari byiza. Ahubwo biriya byanaguteza neza uzi ko kana guheramo ariko buriya. Serious? Sure do. Waraye ukiye Mungu nakupenda. Sheri niyo mpamvu reka ngo none se basi ubwo se uneye wanjana. Rwose ntugire ikibazo nta nubwo nanayigutera buriya ndarega bayitera.